Amasengesho tugiye gusenga ndagusaba kandi nkwinginga muvandimwe kugira ngo utuze wizerane natwe wumve ko Yesu ashoboye Yesu akiza haleluya wizere imbaraga z'Imana uyu mwanya tugiye gusenga amasengesho amasengesho tugiye gusenga ndumva ndi mu bihe byiza uyizerere murabohoka mu izina rya Yesu kandi wicara utuze neza kandi mu gusenga mujye mwirukana imyuka mibi yo mu miryango yanyu imyuka mibi yabarangi imyuka mibi yabapfuma imyuka mibi yabacweze imyuka mibi y'uburyo bwose dusengane tujyane mu izina rya Yesu Kristo wowe nkurikiranye uri umugabo n'umugore nimubyara nta mwana mufite muhoberane dusenge muri guhoberana nitugere igihe cyo gusenga musenge twirukana abazimu n'abadayimoni niba ngombwa kubera ko muri mwenyine buri wese afate ku myanya y'ibanga ya mugenzi we twirukana abazimu n'abadayimoni b'ubugumba abazimu n'abadayimoni bo kuzinga mu izina rya Yesu Kristo wizerane natwe ukurikirane rero uyu mwanya nabateguriye amasengesho ntuyacikwe kurikirana ni live akakanya tubane mu izina rya Yesu Kristo amen ndabasuje kandi mbifurije ibihe byiza nshuti mwese mudukurikiranye muri hirya no hino aho muherereye hose amahoro y'Imana bane namwe reka mbabwire nti Yesu Kristo nashimwe murasuzwa nange nsenga Imana Elize tugarutse muri uyu mwanya wacu mwiza hano mu Isaro TV kugira ngo tuganire kandi tunasenga Imana kuko ndumva nshaka gusenga nsengera abantu bagiye batandukanye bafite ibyifuzo bafite uburwayi ndumva nshaka gusenga ku mpamvu z'uko abantu benshi bari kumpamagara ngo mbasengere bigatuma rwose nira kubahiriza izo nshingano bitewe n'ubwinshi bw'abantu bagiye batandukanye abantu barababaye hanze y'igihugu mu Rwanda mu mujyi wa Kigali Burundi irya no hino abantu bararushye abantu bararwaye barwaye indwara mbizi turuka ku myuka mibizi turuka ku badayimoni rero nahoze ntekereza nakuri iki kugira ngo abantu babohoke kugira ngo abantu bakire kugira ngo abantu numva biragoye cyane ariko noneho natekereje ndabandi reka dufate buri mugoro batuje dusenga Imana twinginga Imana duhamagara Imana twirukane imbaraga mbizi z'abarozi imbaraga mbizi z'abapfumu mu izina rya Yesu Kristo. Rero ndimo ndatekereza uburyo twazongera kujya duhura tugahurira ahantu hanini ahantu hari abantu benshi byibura tugasengana Imana. Kuko umubare w'abantu bababaye abantu bakeneye ubufasha bwo gusengerwa nago byoroshye kuri telefone genyine. Mpora kuri telefone nago njya nduhuka na gatoya. N'ubu uyu mwanya tuvugana. Nahoze ndeba muri message za WhatsApp zimaze kugera mu 2200. Aba bantu bose rero benshi baranyandikira simba subiza bakagira ngo nukwanga kubasubiza cyangwa bakagira no kubisuzugura oya abantu bambanye benshi ari ziri kuri WhatsApp ari ukumpamagara bigatuma rero ntasoma message z'abantu rimwe na rimwe abantu bakavuga ngo uyu muntu arira ata cyangwa se uyu muntu afite ikindi kintu gituma atadufata oya ntihagire ikintu muzantekerezaho kindi nago ndi muri abandi basengera abantu bakabana amafaranga ngo nimutange igitambo nimugire mute oya nigisha abantu ijambo ry'Imana ribabohora ribakiza nkabereka Yesu Kristo wanyawe nkabereka inzira y'ukuri bakwiriye kunyuramo yaharuwe n'umwami wacu Yesu Kristo hanyuma ibyo ngibyo tugasengera abarwayi kandi dusengiye abarwayi barakira rwose rero ndashaka kugira ngo mbakundishe cyane kujya mukurikirana zimwe mu nyigisho dufitanye kuri channel ya Isaro TV ndashaka no gusenga Imana ikongera ikama ibihe byiza bidasanzwe nkongera ngaruka mu mwimerere w'ijambo ry'Imana nkongera nkaza mu bihe byiza hari igihe namaraga kwigisha ndi kuri televiziyo cyangwa ndi kuri hano kuri channel ya Isaro TV abantu bakampamagara barenga 10 bakize indwara zigiye zitandukanye dusenze ku munota wanyuma maze kwigisha ijambo ry'Imana ndashaka kongera kugaruka muri ibyo bindi kubisaba Imana kugira ngo inzitizi zose zigende zigabanuka mbona umwanya wo gusenga no gusengana n'abantu rero ndashaka kujya nshyiraho gahunda yo gusenga amasengesho atarenze iminota 20 cyangwa 30 kugira ngo tugirane ibihe byiza kandi rwose abantu bagiye bizerera mu nyigisho nagiye nyuza ku icano yacu Isaro TV abantu bagiye babohoka bagiye bakira indwara ndashima Imana n'abamamagara ambwira ati mukozi w'Imana Imana iguhe umugisha wadutoje gusenga watwigishije gusenga ibiganiro bye byaradufashije Imana ibahe umugisha rwose ni byiza biramfasha biranyubaka yewe ntabwo nabwira ngo nzakomeza kugumana impano yo gusengera abantu genyine ntago bizoroha naba abantu ni benshi mukeneye namwe kwisengera twese twisengera ntago mbihisha ntago impano yo gusengera abarwayi nyicuruza ngo kubera ko nabitoje abantu ngo hari cyo ndi buhombe ntacyo ndi buhombe nimba toza gusenga bikagenda neza aho nari nagiye gusengera ahantu bita muri za Masaka nahasanze umugabo turajyana rwose mu ijambo ry'Imana mbona yafashwe mbona yaryohewe ndangije ndamuhagurutsa nambwira nti ngwino
ngusengere umugabo ndamusengere nange ndamubwira nti sengere uriya murwayi hari hari umurwayi urukurira ameze nabi hari kurira rya bintu nti sengere uriya muntu aramusengera itakira byose bituruka mu kwizera no kwihana no kubana n'Imana neza cyane ibyo rero nta munsi nawe ma kubibwira abantu nimwegera Imana mutandukane n'imbaraga mbiza abarozi imbaraga mbiza abapfumi imbaraga mbiza abakonikoni ndetse mutandukane n'imba n'abantu birwa babeshya babahanurira bababwira ibintu by'ibitangaza bidafite shinge na rugero abandi ngo baraba hari n'ikindi kintu cyateye mwirinda abantu babaha imiti ngo barayisengera ukumva umuntu nabwiye ngo hari umuntu Imana yabwiye kujya avura abantu ngo ari karabanza kanabasengera mwitonde cyane imyuka y'abarangi imeze nabi abantu bari gukoresha ubwo buryo n'abarangi bafite imyuka mibi muragenda bakabatsindagiramo indi myuka mibi kandi imyuka itumereye nabi ugiye bakayimushyiramo aragenda akanduza mu rugo akanduza umuryango akanduza abaturanyi agatangira gukora amahano agiye atandukanye rero ndashaka ngo mwizerere muri Bibiliya musome Bibiliya muyicukumbure mushakishe Yesu wanyawe mureke kurindagira mu bintu by'abanyamadini bagiye biyubakira bidafite umumaro bidafatika bidafite ireme ry'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ni ubuzima ijambo ry'Imana rirakiza ijambo ry'Imana rirabohora ijambo ry'Imana ni rizima mureba abantu kuri cano yacu hariho ahantu hari ikiganiro kivango Imana ibakijije indwara zananiye abaganga no muri Amerika abo bantu bakurikiranye ubutumwa bwiza nawe nasengiye ampamagaye bakurikiranye ubutumwa bwiza barabukurikirana barwaye bamerewe naba bandi kwa muganga byarananiranye harimo n'umukecuru wari waramugaye adahaguruka aho rayicaye hasi nawe arahaguruka kugwa ubutumwa bwiza nandi monyuza kuri televiziyo BTN Imana yacu ishimwe cyane ndababara cyane kugwa ubutumwa bwiza nanyuzaga kuri televiziyo BTN abanyamadini barandwanyije baraburwanya ubu uyu munsi sinkivuga ubutumwa kuri televiziyo cyakoze nyuzamo indirimbo gusa zisanzwe ariko ndi gusaba Imana ngo ishyigikire kandi namwe ndumva rwose mu gihe gikwiriye mukwiriye kuzanshyigikira nkongera ngasubira kuri televiziyo nkavuga ubutumwa bwiza televiziyo hakurikiranaga abantu benshi ku buryo nabaga ndi mu kiganiro nkakira message 5000 abantu babaga ari benshi bakurikiranye ubutumwa bwiza bitandukanye nano kuri channel ya Chesaro TV ubona abantu batareba ari benshi uyu munsi wa none rero hakenewe nkeneye amafaranga kugira ngo nzishyure njye kuri televiziyo mvuge ubutumwa bwiza n'ibinakunda njye no kuri radio kugira ngo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bukomeze kwamamara bugere hirya no hino gusa ntago birahenze ntago byoroshye kwigondera televiziyo ubu uyu munsi kuba ndi kubinyuza kuba ndi kuri televiziyo ncuranga indirimbo z'Imana z'amahengo tanga amafaranga kugira ngo nkuziri kuraho nabo bakuziritse ngo imiryango yawe iraboshye undi yarangiza none hari umuntu uri hanze yambwiye ukuntu ngo yahamagaye umuntu ngo wigishije kuri YouTube avuga ngo akorera abantu ngo deliverance ngo akabakuramo ngo ibintu by'iminyuka mibi na karande n'iki amuhamagaye titanga amafaranga ya naya ibyo bintu byose niba mbwiye abantu ngo umuntu wese umuntu uzahamagara akubwira ngo ushaka kwagusengera ukumva atangiye kubwira iby'ibitambo n'amafaranga gyukupa navuga ibyo rero abanyamadini bakorera muri iyo nzira bakandakarira ngo ndimo ndarwanya umuhamagaro wabo uwo ni umuhamagaro nyabaki gusenga ntago twakabantu indonke n'indamu cyakoze ni numusengera gakira usiye ko mwamunabesha ari ibintu byo gutekinika mubesha numusengera gakira akaguha kado uzayakira ariko umuntu ngo tanga ngo cya 10 ngo nako ngo tanga igitambo ngo kikubohora ngo kigize gutengura ziritse ngo imigisha yawe gahe ndo wabwiye umuntu ngo imigisha yawe ngo ndayifite n'umuryango wawe ngo nutancaka ntacyo uzageraho mwaba pagani mwe ariko nta kibazo nta kizatuma ubutumwa bwiza butavugwa maze igihe kingana n'amezi hafi umwaka ugiye gushira ntavuga ubutumwa bwiza kuri televiziyo BTN ariko igihe kizagera Imana izancira inzira nishyure televiziyo mvuga ubutumwa none nta umagaze hejuru nabo kwa kundi bazatanga amafaranga nange ntanga ndi mu izina rya Yesu reka rero mbabwire ko uburyo bwiza tugiye kujya dukoresha nubwo nzongera nterete wa mugabo wajya guntiza urusengero aniza urusengero tujye tuhahurira twirirwe dusenga dutangire saa 3 turangirize saa 2 z'ijoro dusengere buri murwayi wese waje kandi ikintu shimira imana iyo nagiye genyine mu materaniro nta muntu twajyanye ndasenga barwayi boss bagakira mu izina rya Yesu ariko iyo najyanye n'abantu iyo dusengeye abarwayi hakize benshi yakira nk'abarwayi 10 nizihe mpamvu naje kubigenzura nsanga umuhamagaro Imana yamamagaye nta wundi muntu yawumpamagariyemo ntekereza uburyo Imana yampaye iyo mpano yo gusengera abarwayi n'uburyo najyanye na marayika w'Imana kwirukana abadayimoni mu bantu nsanga nta wundi muntu wari uhari noneho rero nsanga nabaye nka cya gihe Dawidi bamwambika igikota atamenyereye ku rugamba akikuramo ngiye rero nari ntangiye kumera nacyambaye nanga kukikuraho nyuma rero ntangiye kujya ngenda ngenyine abarwayi bose bakaboka bose bagakira kandi aho nagiye ku rusengero nagiyeho
bagakomeza bamamagara bambwira ati abantu barakize bameze neza nubwo ari urusengero rumwe bari gutegura umunsi wo kuzashima Imana tugashima Imana abantu bagashima Imana kubwo barwaye Imana yakije kubwo abantu bari bari baramugaye imigongo bameze ukuntu bunamye bahagurutse bakema mu izina rya Yesu turi gutegura umunsi wo gushima Imana narabwiye nti tuzajyana kamera umunsi wo gushima Imana abantu bashima Imana bidagadure abantu banezerwe Imana yacu nibishimirwe ariko kandi ndabinginze kugira ngo mukomeze kudutumira abantu mwumva mufite mutabangamirwa n'inyigisho dufite kuko twigisha abantu kwihana tutanyuze ku ruhande ntiduca irya no hino tuvuga kuri kwa Yesu Kristo tukereka abantu inzira bakwiriye kunyuramo pana gukebakeba rero niba wumva ushaka kufite abantu bashaka kujya mu ijuru ushaka abantu bakwiriye guhinduka duhamagare tubazanira ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana ribabohora tusubire mu nyigisho nzima Yesu yatanze ubutumwa bwiza buzima gubakiye ku ntumwa niturangiza dusengera abarwayi rero ku Imana ibohora abarwayi bakabohoka nta n'igiceri kijana batanze nta n'ikiguzi kubwo imbabazi z'Imana Imana yacu nibishimirwe nekereza Imana ijya kumpa impano hari ahantu narindi ndavuga nti Imana ndebye ibintu umunyamadini ari gukora akubita abantu hasa akora ibintu by'ubufindo by'ubufindo naravuze nti Imana yo mwijuru ibi bintu abantu bariho bakora iyi impano manu yimpaye abantu bakabona ko hari imbaraga z'Imana zikora nta kiguzi nta kindi kintu kindi nta mazi nta mavuta nta taka ryo mu Isiraeli nta kibatanga ibibiliya ni ijambo ry'Imana gusa no gusenga mu izina ry'umwami Yesu mwami nagukorera niyo mpamvu ndabasengera iyo nagiye mu rusengero nshobora gutangira saa 7 nkagera saa 4 z'ijoro nkiri gusengera abarwayi nta murwayi njya nsiga mu rusengero numwe ntamusengeye Imana yacu ishimwe kandi aho nkunda kujya kuwa kane w'icyumweru cyabanjirije kiriya aho nagiye nta murwayi n'umwe watashya adakize nageze nigenda baza ngo hari umuntu wumva urwaye wapi kandi ubwo tuvuza abarwayi nabaribwaga nababaraga ingingo zose nabumvaga ibintu bigendagenda mu nda nabumvaga bagira isere n'uburwayi bugaragara nyine bufite ibimenyetso byako kanya none habo ngabo tukabasengera bagahita bakira mu izina rya Yesu Kristo hakaba nababandi rero badafite ibimenyetso nabo tukabasengera tugahendahenda Imana kugira imbaraga z'Imana zururukire kubakiza nabo bagacira nyuma umuntu akamamagara ati nari ndwaye indwara n'iyi ariko nshimye Imana ko nagiye kwa muganga nsanga Imana yarankijije Imana yacu ihabwa icyubahiro naga ari igipindi rero Yesu wacu arakiza Yesu wacu ora Yesu wacu arakora Yesu wacu aratabara haleluya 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 turamushimye ndabwo rero ndagira nkubwire ngo uyu mwanya tugiye gutangira dusenga haleluya tugiye gusenga Imana tugiye gusengera abantu badukurikiranye urarwaye ufite ibyifuzo bitandukanye ndakwinginze kugira ngo wizerane natwe ujyane natwe ariko kandi nanone wizere Yesu Kristo wizere Yesu Kristo Yesu kiza Yesu ora Yesu kora imirimo n'ibitangaza nanu uyu munsi aracyakora ibitangaza gukiza kwa Yesu ntabwo aba kwifashisha amavuta ya Elayo gukiza kwa Yesu ntabwo aba kwifashisha ama bya bintu by'imishwa kwari nira gukiza kwa Yesu ntago bisaba itaka ryo mu Isiraeli gukiza kwa Yesu ntago bisaba imikubuzo numva arabakura n'imikubuzo gukiza kwa Yesu ni ukumwizera ukizera ijambo ryo ukizera ubutumwa bwiza ukizera ko Yesu yazuye Lazaro kandi Yesu agihari kandi ubwo butwara abantu nibakibukoresha kubera ko abantu bagiye mu myuka bagiye mu ntege nke iby'isi no gushaka amafaranga birabatwara abapagani naga abantu bakizi neza ko ubwo ni ubutware Yesu yadusigiye yaravuze ngo muzakandagira inzoka na skorpiyo ndetse aravanga muzakora ibitangaza byinshi birenze nibyo nakoze ayo ni amagambo Yesu yavuze ariko abantu ntago bayazi bamaze kubera kudakizwa no kudagarara mu murongo neza no kutamenya icy'Imana ishaka abantu bajya gushaka ubutabirano bwo kugaragaza ibintu ngo by'ibitangaza mu rusengero ariko naho bihuriye kizwa neza numara gukizwa umaramaze muri uko kumaramaza urebe ko Yesu atagukiza indwara Imana yacu tugirire neza Imana yacu ihabwe icyubahiro ndayishimye kuko ari Imana ikiza ndayishimye kuko ari Imana ibohora ndayishimye yumve ko yishimye tugiye gusenga Imana rero tugiye gusenga Imana nitwasomye ijambo ry'Imana umwanya ni mutoya nashaka kwirango mfasha abantu bankurikiranye abantu benshi bari ngo bashaka ko mbasengera uyu mugoroba nari mfite abantu benshi mbona ntibyoroshye ariko abingenzi bari gukurikirane nukurikirana tugasengana nawe urakira mu izina rya Yesu izere Imana izere ubutumwa bwiza izere Kristo ubohora kandi ukiza mwizere mu izina rya Yesu rero tugiye gusenga uricara ahantu uri utuje
niba ari ibintu bikugendagendamo cyangwa kumvugira isereri icara ahantu wegamye neza kuko isengesho tugiye gusenga marayika w'Imana ashobora kuza kurikoreramo muri uko kurikoreramo haleluya yaza kurikoreramo ya myuka mibi kuva mu gasanga utuye hasi cyangwa utangiye kudandabirana utuza wicara ahantu dusenga Imana twinginga Imana kandi nidusenga wizere ntiwumve ko ari nsenga Imana yirize ahubwo wumve ko Yesu uri muri gyewe haleluya Yesu uri muri gyewe Yesu ndi gusaba Yesu ndi kubwira ateza amatwi ari bukumve ukuri bwizere urabohoka mu izina rya Yesu tugiye gusenga niba ari mu mutwe ufate mu mutwe uko dusenga ugende ukora mutwika abazimu n'abadayimoni niba ufite bibiliya ukoreshe bibiliya niba ntayo ufite koresha ikiganza niba ari mu gatuza ahantu hose uribwa ugende uhakandakanda uko nsenga ugende uhakandakanda ukandakanda kandi wizera mu izina rya Yesu Kristo Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi bagirire neza wowe wari udukurikiranye live Imana iguhe umugisha nawe ushobora kuzakurikirana bitari live uzumve ko turi gusengana uzumve ko turi kumwe ako kanya ukuru risengesho nk'iri kuba ako kanya kandi ikindi ntuba wanaryumvise riba rimeze nk'irya kukanya uryizereremo ubundi urakira kandi urabohoka mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo reka dusenga Imana ariko mbere yuko dusengera abarwayi wowe nkurikiranye birashoboka ko ushobora kuvuga ati gyewe mbere yuko nsenga bibiliya iratubwira ngo amasengesho y'abanyabyaha ni ikizira kuwiteka niba wumva ushaka gutunganya umutima wawe ushaka gutunganya ubugingo bwawe kugira ngo Imana ikubone neza ugaragara imbere y'Imana ndagusengera kugira ngo Imana igufashe kugira ngo Imana igukomeze ariko noneho nimara kugukomeza ukomerere mu ijambo icyo bita ijambo koko wumve ko ukomeye wumve ko wizeye wumve kuri amahoro mu izina rya Yesu wizere wumve ko Imana ibabarira kandi wihanire kureka yego wihanire kureka nibyo byiza cyane dusenga Imana mana data twese uri mu ijuru mana nziza ndagushimye ndaguhimbaje bene data badukurikiranya akanya gato nk'aka batekereje ko mu mitima yabo hari ibyo bakoze bitagushimishije jambo ryari tubwira ko nta mahoro y'abanyabyaha kandi nanone kandi gusenga k'umukiranutsi kugira umari yasenganye umwete ariko amasengesho y'umunyabyaha ni ikizira imbere yawe abantu rero baragira ngo dufatanye umwanya mwiza wo gusenga dusengera ibyifuzo bitandukanye dusengera abarwayi twirukana abazimu n'abadayimoni mu bantu mu izina rya Yesu Kristo mana rero bezo batunganye ariko mbere na mbere ubambika imbaraga zituma bibaziruka ibyo byaha bagirire neza kandi ubafashe ubarengere mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo batabara ubiteho babere maso mu izina rya Yesu Kristo mana ubagirire neza ubatandukanye n'imbaraga mbi zose z'umwijima zabateraga gukora ibyaha ubakure mu muriro w'ibyaha mu izina rya Yesu Kristo ubatandukanye n'inshuti mbi zabashoraga mu byaha ubahe gukomera umutima ubahe gukunda gusoma bibiliya ubahe gukunda ijambo ryawe kandi ubagenderere baba baryamye muri risengesho baba bagenda aho bari hose ubafate ubakomeze mana ubafate ubakomeze ubagirire neza reka imitima yabo yumve amahoro reka imitima yabo yumve kubabarirwa reka ubagirire neza ubambika imbaraga abasinzi bakira ubusinzi bwabo abasambanyi bakira ubusambanyi abagome bakira ubugome abanyamagambo bakira amagambo abanyeshyari bakira amashyari yabo abinzangano bakira inzangano zabo abahangana bakira kwangana abarozi n'abapfumu n'abakonikoni bakira ubukonikoni bwabo imbaraga ibohora imbaraga ikiza abanyabyaha niyururukire gukora imirimo n'ibitangaza ibasohore nk'abazimu n'abadayimoni babatera gukora ibyaha ubakirira neza ubafashe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Imana iguhe umugisha tugiye gusengera abarwayi mu kanya ariko mbere ko dusengera abarwayi reka nkubwire gukizwa ni ukubitekerezaho ugafata ingamba ugafata umwanzuro ntago ari ukwishora mu byaha oye niba uzi kufatirwa mu cyayi iki n'iki genda gacyo usubira inyuma wisanga aho kiri hari agasiroga cyangwa se hari imvugo polisi y'igihugu y'u Rwanda igira ivuga ngo kumira icyaha kitaraba tukareba uburyo twakumira icyo cyaha rero kitaraba kugira ngo tutabasha kukigwamo erega gakiza natwe turavunika cyane turi mu isi y'ibyaha turi mu isi noneho irushijeho gushayisha natwe hari uburyo twibombarika n'ukwibombarika n'ukwigengesera natwe hari ibiduhiga n'ibidushaka ngo bitugushe ariko twakwibuka ko dufite umukiza Yesu twakwibuka ko dufite umuhamagaro w'Imana twakwibuka ko dufite icyo tumariye abandi twakwibuka ko Yesu ajya akiza abarwayi binyuze mu isengesho natwe tukibombarika tukagenda gake gake aho twakosheje tugaca bugufi tugasaba Imana imbabazi ariko ntitukabe mu byaha ngo ubuntu busage Imana itugirire neza Imana iturengere Imana idufashe mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu ufate umwanzuro tugiye gusenga Imana komeza ubane natwe tugiye gusenga Imana ukomeze udukurikire ukomeze ubane natwe wowe aho udukurikiraniye
kumwe navuze dutangire dusenge mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Tugiye kwinjira mu mwanya wo gusenga. Yego. Mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo data wa twese uri mu ijuru. Haleluya. Uyu ni umwanya mwiza twinjiye mu mwanya wo gusenga, twirukana abazimu n'abadayimoni, twirukana imbaraga mbi mu bantu, twirukana imyuka y'abapfumu, twirukana imyuka y'abarangi, twirukana imyuka y'abagome n'abagambanyi, twirukana imyuka ya Satani mu izina rya Yesu Kristo. Mana abantu benshi bakeneye ubutabazi buturutse kuri wowe, abantu bakeneye kubona kugira neza kwawe kubageraho mu izina rya Yesu Kristo. Abantu barwaye indwara nyinshi zikomoka ku barozi, abantu barwaye indwara nyinshi zikomoka mu barangi, abantu barwaye indwara nyinshi zikomoka ku badayimoni, abantu barwaye imyaka indwara nyinshi zikomoka ku myuka y'uburyo bwose. Niyo mpamvu uyu mugoro badufasha umwanya wo gusenga, twirukana imbaraga mbi z'umwijima, twirukana imbaraga mbi z'abarozi, twirukana imyuka mibi y'abarangi yateye abantu b'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Mana dusengeye abarwaye umutwe. Hari abaribwa umutwe ibintu bibagendagendamo, abantu bumva ibintu bikubita bisekagura mu mutwe, abantu bumva isereri. Daimoni wafashe umutwe ndagutwitse mu izina rya Yesu Kristo, umuriro w'Imana no gutwika imbaraga z'Imana nizigutwike mu izina rya Yesu Kristo. Imyuka y'abarozi, imyuka y'abapfumu, imyuka y'abakoniko, imyuka y'abapfuye, imyuka yo mu miryango no mu bisekuruza ndayirukanye ndayitatanya mu izina rya Yesu. Daimoni rekuri uwo mutwe, rekuri uwo mutwe, rekuri uwo mutwe, umurwaye umutwe, nirukanye imbaraga z'umwijima, nirukanye imbaraga z'umwijima, nirukanye amahembe, nirukanye ibite kanirukaje mu izina rya Yesu Kristo. Mana bahora abantu baboshye, bahora abantu baboshye, abarwaye umutwe nibacire, abarwaye umutwe nibacire, abarwaye umutwe nibacire. Ibintu bibavugira mu matwi nibigende ndabetwetse mu izina rya Yesu Kristo. Abumva amajwi nasohoka mu izina rya Yesu. Daimoni sohoka mu izina rya Yesu Kristo. Daimoni sohoka mu izina rya Yesu Kristo. Umva umuriro mu izina rya Yesu, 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 umva umuriro mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe. Haleluya Yesu. Mana nsengeye abantu barwaye umutwe, imbaraga zose zari zibatsikamiye, imbaraga zose zari zibabangamiye. Abumvaga uburibwa, abumva ibintu bishusha, abumva ibintu bigendagenda, abumva ibintu bisakurizamo, abumva ibintu bimeze nk'amazi byicundamo. Iyo myuka mibi yose ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana zibohora, imbaraga z'Imana zibohora. Daimoni rekura umutwe, daimoni rekura umutwe, rekura, rekura, rekura amazuru, rekura amazuru, rekura amaso, rekura amaso. Abarwaye amaso nibakire mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'umwijima zose ndazisenye, ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga mbi z'abarozi, imbaraga mbi z'anyabingi, imbaraga mbi z'abatwezi, imbaraga mbi z'abarangi, imbaraga mbi z'abapfumu n'abakonikoni, imbaraga z'umwijima, imbaraga za Satani nizihe mu izina rya Yesu Kristo, nizihe mu izina rya Yesu. Izina rya Yesu rikomeye, izina rya Yesu ribohora, izina rya Yesu rikiza. Iri zina turyizereramo, iri zina turikiriramo. Ijambo ry'Imana yatubwira ngo nta rindi zina bisi bakwiriye gukiriramo, nta rindi zina bisi bakwiriye kubohokeramo uretse rya Yesu Kristo. Haleluya. Iryo zina ritwika abazimu n'abadayimoni. Iryo zina rya Yesu rirakomeye, iryo zina rya Yesu rirahambaye, iryo zina rya Yesu rikiza indwara, iryo zina rya Yesu ryirukana abadayimoni, iryo zina rya Yesu rikiza imigongo, iryo zina rya Yesu rikiza abarwaye mu nda mu izina rya Yesu. Abarwaye mu muhogo nirukanye imyuka mibi, nirukanye abazimu n'abadayimoni. Abarwaye igituza va mugira ko gatuza mu dayimoni, evure kuri igituza, re kuri igituza. Urahiye, urahiye, urahiye wa myuka mibi, urakwiye dayimoni, urahiye dayimoni, dayimoni urahiye mu izina rya Yesu Kristo. Re kuri igituza, re kuri igituza, re kuri igituza. Ibigendagenda mu muhogo, ibigendagenda mu gatuza nabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Abarwaye umuvuduko w'amaraso, abarwaye umutima, abarwaye ibihaha, abarwaye mu izina rya Yesu Kristo. Dayimoni re kura, dayimoni re kura, dayimoni re kura. Umvumuriro, urahiye, urahiye mu izina rya Yesu. Rekura wa myuka mibi, rekura wa myuka mibi, rekura wa myuka mibi, rekura kwa gatuza, rekura kwa gatuza. Nakwirukanye, nirukanye imbaraga z'umwijima, nirukanye imbaraga mbi ziri mu rutugu, abakutse intugu, nizongere zikomere, nizongere zikore neza. Daimoni rekura, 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 daimoni rekura. Mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya Yesu shimwe, haleluya Yesu shimwe, haleluya Yesu shimwe. Izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro, izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kristo we,
dusenge abarwaye munda ibigenda genda muri nda nabitwitse mu izina rya Yesu Kristo wowe unkurikiranye urwaye fata kunda yawe fata kunda yawe ugende uzengurutsa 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 dusenge mu izina rya Yesu kanda kandaho mu izina rya Yesu Kristo natwika imyuka mibi natwika imbaraga zikuzimu ibiri munda z'abantu nabitwitse mu izina rya Yesu Kristo daimoni rekura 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 urahiye urahiye daimoni urahiye daimoni uratewe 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 natwika imyuka mibi ibiri munda byose nabitwitse natwika inzoka natwika ibikeri natwika ibyo batongereyemo ibitongerano byose by'abarangi ibitongerano byose by'abapfumi ibitongerano byose by'abarozi ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo ibiri muri izina n'ibisoka bigenda genda mibiri y'abantu n'ibisoka mu izina rya Yesu Kristo umuriro w'Imana n'utwika imbaraga mbi n'utwika imbaraga mbi abarwaye igifu nibakira abarwaye amara nibakira abarwaye munda nibakire mu izina rya Yesu Kristo bigenda genda munda bigenda genda munda n'ibisoka mu izina rya Yesu n'ibisoka mu izina rya Yesu Kristo nwetse imyuka mibiri hano munda nwetse imyuka mibiri hano munda nwetse imyuka mibiri hano munda daimoni soka daimoni soka imyuka mibi y'abarozi imyuka mibi y'abapfumu imbaraga mbi z'abarangi imbaraga mbi z'abarangi ndazi twitse mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware rifite imbaraga rifite ubushobozi haleluya Yesu shimwe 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 umuriro umuriro utwika abazimu n'abadayimoni n'urukira gutwika n'urukira gusenya mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo akagambane kabaroza akagambane kabapfuma akagambane kabarangi akagambane kabagome n'abagambanyi ndagatwitse mu izina rya Yesu ndagatwitse mu izina rya Yesu Kristo umuriro w'Imana ni urukire gusenya no gutwika no gusohora ndasohora ibintu byose byanduye biri muri iyi nda marayika w'Imana umuriro w'Imana urukire gutwika no gusohora mu izina rya Yesu Kristo abarya ibintu bakaruka abarya ibintu bakaruka ndatwika abazimu n'abadayimoni batuma abantu barya ibiryo bakabigarura abazimu nibasha mu izina rya Yesu Kristo haleluya Yesu shimwe nyemerera mana dusengera abantu babuze urubyaro twirukanye abazimu n'abadayimoni bafashe inda zabo twirukanye abazimu n'abadayimoni dayimoni watumye abantu badasama nirukanye uruzingo mu izina rya Yesu Kristo nirukanye bituma abantu badasama imyuka mibi nirekura n'imyuka mibi nisoke imyuka mibi nisoke imyuka mibi nisoke imyuka mibi nisoke mu izina rya Yesu Kristo abatwite mu izina rya Yesu ndabasengeye abatwite ba inda zivamo marayika w'Imana irurukire kubungabunga izi mpinja ziri mu nda mu izina rya Yesu Kristo dayimoni kuramo inda nagutwitse mu izina rya Yesu Kristo imyuka yose y'imibi turayitwitse mu izina rya Yesu Kristo mana fasha batabyara kugira ngo babone abana bitirirwa bahindurirwa amateka bagira izina rindi mu izina rya Yesu bakeneye kwitwa ababyeyi bakeneye kwitwa abamama runaka bakeneye kwitwa abapapa runaka abazimu n'abadayimoni barekure mu izina rya Yesu Kristo wa murozi we ndagutwitse ndagutwitse rekura aba bantu batwite babyare aba bantu basame babyare mu izina rya Yesu Kristo ibyari byababangamiye byose nabitwitse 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 mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo rifite imbaraga izina rikomeye izina ribohora ryururukire kubohora no gukiza ryururukire kubohora no gukiza haleluya Yesu shimwe haleluya Yesu shimwe rengera abantu bawe bagire neza kandi batabara ubiteho nirukanye imyuka mibiri mu mbavu yose abaribwa imbavu ndasenze nasenze daimoni rekura imbavu z'abantu b'Imana rekura imbavu z'abantu b'Imana rekura imbavu z'abantu b'Imana urahiye urahiye daimoni imyuka mibi y'abarozi imyuka mibi y'abapfumu imyuka mibi y'abarangi imyuka mibi y'abakonikoni imbaraga mbi z'umwijima imbaraga mbi z'abagome ndatwitse imyuka mibi ibiri mu mayungu yungu ibiri mu matako ndabyirukana mu izina rya Yesu Kristo haleluya Yesu shimwe mu izina rya Yesu twagiye mu mugongo abarwaye umugongo fata mu mugongo mu izina rya Yesu Kristo fata mu mugongo niba utashyikira egama igikuta wicaye ugenda utsiri mu mugongo we ku gikuta dusenge mu izina rya Yesu abadayimoni bafashe urutirigongo abadayimoni bagendagenda mu mugongo ibintu biri barya mu mugongo dayimoni rekura iyo mitsi dayimoni rekura rekura imitsi rekura imitsi rekura imitsi ndirukana amahembe ndirukana imyuka mibi abazimu n'abadayimoni bafashe iyi migongo y'abantu ndabirukanye mu izina rya Yesu dayimoni imyuka mibi nirekura umugongo nirekura umugongo nirekura umugongo mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ribohora izina rikiza izina ritabara izina rikomeye izina kirizwa mu izina rikiza mu izina rya Yesu Kristo abarwaye umugongo nibakire abarwaye umugongo nibakire abarwaye umugongo nibakire abarwaye umugongo nibakire mu izina rya Yesu imyuka mibi yose nisoka imyuka mibi nigendagere ndive mu bantu mu izina rya Yesu daimoni rekura daimoni rekura nawe wa murozi we wabazinze wabaroze ndagutegeka kujya kuzirikura baziritse mu izina rya Yesu Kristo umuriro w'Imana nutwika imbaraga mbi z'abarozi nutwika abarozi nutwika abarozi baroza abantu abantu nibabohoke imigongo yabo ikora ibyo itakoraga mu izina rya Yesu Kristo wowe nkurikiranye turimo dusenga
kwinginga ko gerageza ukora ibintu utakoraga mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo gerageza ukora ibintu utakoraga niba utunamaga tangira kunama mu izina rya Yesu niba munda hakurya gakomeza kanda kande munda ikimenyetso cyo gukira n'ahantu umvaga uburi gukumva buravuyemo ikimenyetso cyo gukira niba urwaye umugongo niba utunamaga tangira utangire kunama mu izina rya Yesu ko unama imbaraga z'Imana zurukire muri wowe mu izina rya Yesu Kristo daimoni rekuriye migongo rimwe kabiri gatatu rekuriye migongo mu izina rya Yesu Kristo urahiye urahiye mu izina rya Yesu Kristo imbaraga z'Imana zikiza imbaraga z'Imana zibohora zurukire kubohora mu izina rya Yesu zurukire kubohora mu izina rya Yesu Kristo nyemerera imigongo yose kire nyemerera abatagendaga bagende nyemerera uhambura bari baboshye Yesu Kristo abari baboshwe n'imbaraga z'umwijima abari baboshwe n'imbaraga mbi z'abarozi abari barozwe n'imbaraga mbi z'abari baboshwe n'imbaraga mbi z'abapfumu mu izina rya Yesu Kristo nyoka mibi yabaranga ndabirukanye mu isi hose ndabirukanye mu bantu nibave mu bantu mu izina rya Yesu umuriro w'Imana utwika n'utwika imbaraga mbi z'abarangi mu izina rya Yesu ibicaniro bya Bayari muri iki gihugu ndabikubise ibicaniro bya Bayari ndabisenya muri iki gihugu ibicaniro bya Bayari ndabisenya muri iki gihugu ibicaniro by'abapfumu ndabisenya muri iki gihugu ibicaniro bya Bayari ndabisenya hirya no hino mu izina rya Yesu haleluya izina rikomeye izina rikiza izina ribohora ribohora abantu b'Imana mu izina rya Yesu Kristo daimoni nirukanye imbaraga mbi abarwaye amaboko ndirukana imyuka mibi abarwaye amaboko nibakira abarwaye amaboko nibakira daimoni rekura rekura amaboko y'abantu b'Imana rekura mu izina rya Yesu rekura mu izina rya Yesu rekura mu izina rya Yesu daimoni rekura daimoni rekura daimoni urahiye daimoni urahiye daimoni urahiye daimoni urahiye daimoni urahiye daimoni urahiye mu izina rya Yesu Kristo rekura amaboko y'abantu imitsi nikore neza abantu nibarambuke nirukanye paralize nirukanye paralize mu izina rya Yesu Kristo nirukanye paralize nirukanye kanseri nirukanye barwaye igifu nirukanye barwaye amara nirukanye mu izina rya Yesu Kristo mbaraga mbi zose ndazirukanye mu izina rya Yesu abarwaye impyiko nibacire impyiko niziyungurure nizikore neza mu izina rya Yesu daimoni rekurizo mpyiko rimwe kabiri gatatu rahiye rimwe kabiri gatatu rahiye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo wa myuka mibe so kugende mu izina rya Yesu Yesu Kristo ndasenze hari abarwaye amaguru nirukanye imyuka mibi nirukanye abazimu bafashe imitsi nirukanye abazimu n'abadayimoni batumiza inyama ziribwa zo mu maguru z'amaguru mu izina rya Yesu Kristo imitsi nikore neza abantu nibarambuke abatagendaga bagenda bari bamugaye bamuguruke mu izina rya Yesu Kristo abari barwaye ibirenge bari barwaye ibinyanda byirukanye ibinyanyanda byirukanye mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo mana bohora abantu ababoheye hirya no hino ndababoheye mu izina rya Yesu Kristo abari baboshwe n'imbaraga mbi z'abarangi imbaraga mbi z'abapfumu imbaraga mbi z'abarozi imbaraga mbi z'abakonikoni imyuka ya nyabingi imyuka ya byirangombe imyuka mu bisekuruza no mu miryango ndayitwitse mu izina rya Yesu ndabohora abantu b'Imana amaguru yabo nagende neza abakandagiraga bakababara nibumva ubuzima nibagendagende mu izina rya Yesu Kristo abari barwaye mu mavi aya mavi niyongera akore neza agende neza amavi nakora agende neza mu izina rya Yesu Kristo izina rifite ubutwari izina rifite imbaraga daimoni rekura ya mavi rimwe kabiri gatatu daimoni urahiye rekura izo nyama urahiye imbaraga mbi z'abarozi imbaraga mbi z'abapfumu ndazitwitse mu izina rya Yesu rekura daimoni urahiye abantu b'Imana nibacire nyeganyeza amaguru yawe kora ibyo utakoraga mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo imbaraga zibohora nizimanukire muri mwe kora icyo utakoreshaga amaguru yawe genzura umubiri wawe wiyumve neza ikintu cyose utakoraga gikore mu izina rya Yesu amaguru nakire urakoze ko ari wowe ubagirira neza urakoze kutabaye abarushye urakoze kubagiriye neza imbaraga y'Imana ikiza niyururukire gukiza mu izina rya Yesu abafite ibintu birara bibaniga nirukanye abadayimoni bo mu ijoro basambanya abantu wowe ibintu bikuniga fata mu ijosi ryawe dusenge gira vuba nawe ibintu bigusambanya kora umubiri wawe dusenge twirukane imyuka mibi urakuze umva icyo mvuze niba uri wenyine wiherereye koraho ngaho wumvise mu izina rya Yesu Kristo abadayimoni baza gusambanya abagore baza gusambanya abagabo ndabatwitse mu izina rya Yesu Kristo daimoni ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo ibitambo byatanzwe ku bagore ibitambo byatanzwe ku bakobwa ibitambo byatanzwe ku bagabo ibitambo byatanzwe ku basore ibitambo byatanzwe ku bana by'ubusambanyi ndatwitse imbaraga z'ikuzimu mu izina rya Yesu Kristo daimoni soka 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 daimo
umunsi warone ntuzongere kuvogera abantu b'Imana mu izina rya Yesu Kristo ntaga abantu basambana n'imyuka mibi ntaga abantu bakora imibonano mpuzabitsina n'abazimu n'abadayimoni ndabatandukanya n'imyuka mibi yo mu bisekuruza n'imyuka mibi yo mu barange n'imyuka mibi yo mu bacwezi n'imyuka mibi yo mu bapfumu mu izina rya Yesu mbaraga za satani zitindwe haleluya Yesu shimwe Mana girira neza abantu abarara bagenda genda abarara barota inzoka abarara barota ibisimba abarara barota abazimu nirukanye imyuka mibi y'ijoro nirukanye bidayimoni byo mwijoro mu izina rya Yesu Kristo abarara baryama ibintu bigazinduka basanga barasazwe ibirasaga abantu bidabitwitse mu izina rya Yesu Kristo imyuka mibi sohora abantu ikabajyana mu mirimo ikabajyana bazerera ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo mu mazu y'abantu ndatwika imyuka mibi ndatwika imbaraga mbi z'abarozi ndatwika imbaraga mbi z'abatweze Mizina rya Yesu urakoze data mwiza urakoze Yesu urakoze nyagora kongo murakoze byiringiro bizima kwizo nzozi mbizi giye mwizina rya Yesu Kristo Haleluya Yesu shimwe mukore ibyo mutakoraga na urwaye indwara zidakira urwaye sidase urwaye asima indwara umva ko zidakira uje usengana natwe mwizina rya Yesu Kristo nirukana sida mu maraso y'abantu daimoni wateje sida nagutwitse mwizina rya Yesu amaraso y'abantu nayungururwe mwizina rya Yesu Kristo imbaraga zibohora nizibohore buri muntu wese bitewe n'ikigerageza afite cy'uburwayi mwizina rya Yesu Mwizina rya Yesu urakoze Yesu haleluya Yesu shimwe abazimu n'abadayimoni bashe imbaraga zikuzimu zitsindwe mu izina rya Yesu kora ibintu utakoraga wo nkurikiranye uri hirya no hino kora ibintu utakoraga una mavuba vuba mu kwizera niba ari munda gira vuba vuba kandi muzatwandikire muri commentaire mutubwira bakize nimero yange ya telefone ndumva iri kuri cano yange mwampamagara mukambwira uko bigenze wampamagara none cyangwa ejo ukambwira uko bigenze ko byanga bikunda aya masengesho abahokiramo abantu benshi mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo reka dusengere rero abantu bafite ibyifuzo bigiye bitandukanye ufite ikibazo cy'ubukene cyo kubura huba cyo kubura ibyo kurya ufite mbese uri mu buzima bugiye butandukanye ukeneye akazi ukeneye ibyangombwa arabashaka kujya hanze ibyifuzo ufite urabizi kurusha uko njye nabimenya kandi nanabimenye njyewe ntacyo nabamarira nyemerera rero haleluya wizere dusengana imana haleluya izere dusengana imana niba ufite bibiliya fata telefone yawe fungura bibiliya ushyiremo telefone uyifungiremo dusenga imana mu izina rya Yesu Kristo haleluya Yesu shimwe mu izina rya Yesu Kristo ndatwika abazimu n'abadayimoni bateze ubukene mu bantu imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu Kristo ndazitwitse hari abantu bafungiwe imigisha yabo hari abantu bafungiwe amafaranga yabo hari abantu barozwe kutagira akazi hari abantu barozwe mu izina rya Yesu Kristo ndatwika izo myuka mibi ndatwika imbaraga mbi z'abadayimoni ziteza abantu ubukene bigatuma abantu babura ibyo kurya babura ibyo kwambara buraho kuba dayimoni w'ubukene ndagutwitse mu izina rya Yesu Kristo ndagutwitse mu izina rya Yesu Kristo nirukanye inyatsi mu izina rya Yesu Kristo mana bahora abantu bagire neza batabare ubaremera amashimwe mu izina rya Yesu Kristo nsengeye telefone zabo mana zahinduka iz'umugisha mana bakumva umubazimu n'abadayimoni nirukanye imbaraga mbi z'umwishima mu izina rya Yesu Kristo mana arengera abantu bawe kandi ubatabare ubiteho ubakorera ibikwiriye mu gihe gikwiriye mu izina rya Yesu Kristo ababuze akazi nibakabone mu izina rya Yesu Kristo ababuze uko bigira n'ubatabare mu izina rya Yesu Kristo urakoze kuri Imana isubiza urakoze kuri Imana itabara mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Amen. Imana y'amahoro iba umugisha. Ibindi byifuzo tuzabisengera ku munsi w'ejo ku cyumweru ndumva nshaka ko tuganira ibintu bikomeye cyane hari impfumu uri kubona hirya no hino abantu bari gupfa umunsi kundi murabona hano mu Rwanda turabona abageni bari gupfuka uno umuntu amaze iminsi ingahe yashatse agapfa undi ukumva yapfuye agiye kubyara ari umwana wa mbere hari imyuka mibi iri kwica abantu ibyo byose ni ibintu dufitiye amakuru tuzi neza hari ibitambo biri gutangwa ku bantu bakeneye hari abantu bashaka gutera imbere cyangwa bakeneye kuzamuka mu bintu runaka baratanga inshuti zabo bagatanga abantu ejo tuzabamenera amabanga y'uburyo bwose tuba
tubabwire n'uburyo mukwiriye kwitondera abantu, tubabwire n'uburyo mukwiriye kwirinda kugisha abantu inama, tubabwire n'uburyo mukwiriye kwirinda amafoto yanyu. Ku munsi wejo ndumva nshaka gusenga namwe munsengere, Imana izatugirire neza. Umunsi wejo ku cyumweru ku masaha y'igicamunsi muzakurikirana ikiganiro nzabategurira kandi tuzagira ibihe byiza. Imana ibahe umugisha kandi bagire neza, tuzasengana mukomeze mubane natwe. Ndagushimye wowe wakoze subscribe, ni byiza Imana iguhe umugisha utarikoze nawe uyikore abandika ni byiza. Kandi kindi hari abantu bajya baha abantu nimero zanjye ngo bampamagare nsengera abarwayi. Jya ufata ikiganiro cyagufashije ucyoherereza umuntu. Ahangaha nta jambo ry'Imana twasomye, twari muri gahunda yo gusenga kuko nasengeye abantu benshi cyane. Ndangije rero numva birangoye, ndavuga nti reka nshyireho kamera noneho nsenge live. Ubu tuvugana n'ubundi naje kuri kamera nandi gusengera abantu kuri telefone. Byatumye rero numva maze kunanirwa kuko bari benshi mu rutonde rwabo ntari bururangize. Ndavuga nti reka mbikorere icyarimwe, dusenge Imana kandi buri muntu wese arafashwa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Imani bagire neza, Imani barengere, ndabakunda mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen.